ko wabonye amagambo y'umugabo witwa François Ngarambe na ambasaderi uhagarariye u Rwanda mu Bufaransa aherutse kohereza ubutumwa sindaho yarari avuga ati nimuhaguruke mukome mu nkokora ababisha abanzi b'u Rwanda abo ngo ni abantu badafatwa ibyo FPR Kagame n'inkotanyi bakoze bafata nk'ivanjiri yabo uvuze ikitagenze mu Rwanda araba umwanzi w'u Rwanda araba umubisha upfobeje ngo jenoside unajya ngo arabakoze ishyaka upfobya jenoside ni iki ngo upfobya jenoside ni ukuvuga ko habaye ubundi bwicanyi ndengakamere FPR inkotanyi yakoze kandi ubwo bwicanyi butegereje kujya kwemezwa gusa n'inkiko zigenewe nabwo bukazitwa jenoside ariko urabona ingufu bariho bashyiramo bahamagarira abanyarwanda kwica abandi banyarwanda gucecekesha abandi banyarwanda dore ubwicanyi ndengakamere FPR yakoze bwo kujyana imbere y'inkiko Bwana Eric Munyemana uwo mugabo uramubona ute uramubwira iki uramuha ubutumwa ki mbese abandi bo bari muri opposition cyangwa batavuga nyine indirimbo Kagame na FPR yabo bashaka urabageza kwishyura baho ubutumwa ki Bwana Eric Munyemana ijambo ryawe. Murakoze Chantal Mutega mu by'ukuri iryo jambo nakwita ijambo rutwitsi ry'uwo ambasaderi w'u Rwanda mu Faransa nararyumvishe nararikwiye ni ijambo ariko nta gitangaza kuri kariya gatsiko kuko i Kigali imvugo nka ziriya turazimenyereye gusa uriya mu ambasaderi yiyongeye ku liste y'abayobozi ba kariya gatsiko karimo kuyobora u Rwanda muri iki gihe bibasira abatavuga rumwe nabo bibasira abanenga amarorerwa akorwa n'iriya ngoma yakoresheje amagambo ateye isoni amagambo yo kubiba inzangano amagambo yo kwibasira abatari mu murongo wa kariya gatsiko kuko yavuze ko yatangiye avuga ko abo yabwiraga abo bari mu murongo wa kariya gatsiko intore ntekereza ko aribo yabwiraga yabise ngo ni abasoda ngo barasanira u Rwanda noneho mu kurasanira u Rwanda ariko bagomba kurasa abanzi b'u Rwanda kuko yavuze ko hari abanzi b'u Rwanda ngo bahora ngo babadusebya birumvikana ni twebwe abanyarwanda tutavuga rumwe tunenga ibikorwa n'iriya ngoma yabasabye rero guhangana natwe guhangana n'abo banzi b'u Rwanda abo yita abanzi b'u Rwanda ndetse ntiyanabise n'abanzi b'u Rwanda bise ababisha asaba izo ntore gukoma mu nkokora abo babisha ndetse bakanabacicikesha yakomeje avuga ko ngo ababiki cyane ngo ari abapfobya jenoside gupfobya jenoside kwiriya ngoma murabizi yo utemeye ivanjiri ryabo banditse kuri jenoside nk'uko ryanditswe narege kuvuga ngo na mutagatifu FPR nari kuba ntutse abatagatifu nk'uko ivanjiri uko ryanditswe na Sekibi FPR utabyemeye gutyo mbise Sekibi kubera ibikorwa byabo nta surundi rwango rwabo ibikorwa byabo ibikorwa bya kariya gatsiko ni ibikorwa bya Sekibi by'ubunyamaswa umunyarwanda wenda ndumva nta munyarwanda wamvuguruza kereka wenda uwo muri kariya gatsiko iyo utemeye jenoside uko kariya gatsiko kifuza ko ivugwa ngo uhita ujya mu mubare w'abapfobya jenoside ni ukuvuga ngo bo bashaka ko bivugwa gutya jenoside yakorewe abatutsi gusa nta wundi muntu wapfuye uretse umututsi dore jenoside yakorewe abatutsi noneho ingabo za FPR APR yaza ihagarika jenoside no akaba ari abatabazi barokoye u Rwanda ariko noneho bakongera ko hari abandi bantu bishwe ubwicanyi ndengakamere bwakozwe n'ingabo za RDF icyo gihe zitwaga APR ubwicanyi bukibasira cyane cyane ubwoko bw'abahutu ndetse n'abatwa icyo gihe upfobeje jenoside ugomba kwemera ko jenoside yakorewe abatutsi ugashyiraho akadomo ntugire ikindi urenzaho icyo gihe rero iyo ugize ikindi uvuga ubundi bwicanyi bwabaye nabwo kenzi ko ari jenoside ariko reka tubwite ubwicanyi ndengakamere kuko inkiko zifite ububasha n'iziremeza inyito y'ubwo bwicanyi iyo bivuze ngo upfobeje jenoside ariko kandi
nibwira yuko batangiye kubona ko nubwo imyaka ibaye myinshi icyo kinyoma baragihaye intebe uvuze ukundi bakamushyikiriza inkiko nk'uko babivuga bakamuhiga akaba umwanzi w'igihugu akaba umubisha. nibwira ko bamaze kubona ko bigiye kugira iherezo. wabonye ya mapping report bibwiraga ko nta kizabatwara, ndumva igikuba kimaze gucika mu ruhande rwabo. amaraso y'umwana w'umuntu ntabwo wayamena ugumye widegembye uziraherezo ngo bazagende gutyo gusa. ubwo rero icyo navuga nti hari ijambo ryiza yarangirije abantu bamwe baribona nk'aho ari ribi ariko ni ryiza. yavuze ngo abakora ibyo byaha we ayibwira ko ari ibyaha byo gupfobya jenoside gusa. njyewe umuntu wapfobya jenoside ni umunyabyaha, ariko gupfobya jenoside ntabwo ari ukuvuga ko hari izindi nzirakarengane, hari abantu bibagiranywe, hari ubutabera bw'abaye ku ruhande rumwe. none se abantu bapfuye kuva FPR yatangira iriya ntambara bariyishe se? abantu bapfuye mu buvumo bwa Kanama, abantu bapfuye i Kibeho, abantu bapfuye mu Rwanda hose bishwe n'ingabo za PL ntibakavugwe, abantu bishwe muri Kongo mu mashyamba ya Kongo ntibakavugwe, abantu bahahotewe kugeza na n'ubu izo ngabo za RDF zikica abantu ntibakavugwe. ntibavugwa ngo tuzaba dupfobije jenoside, ibyo ntabwo bishobora kubyemera. icyo barangije rero bavuga ko abanyabyaha bagomba gushyikirizwa inkiko ndacyemera cyane. abanyabyaha ku mpande zombi, yaba ari uwakoze jenoside yakorewe abatutsi, yaba ari uwakoze mvuga ngo bwandengakamere yenda kuvuga ngo ni jenoside tuzabivuga igihe inkiko zaba zabyemeje, kuko na raporo ya mapingi ivuga ko ari ubwicanyi bushobora kuzitwa jenoside igihe inkiko zibifitiye uburenganzira zizaba zabyemeje, nabo bashyikirizwe ubutabera, bashyikirizwa inkiko. rero icyo nababwira nti nibyo bahohoteye abantu, iyo jenoside yakorewe abatutsi bayigizemo uruhare, barangije bakora ubundi bwicanyi ndengakamere nabwo buzitwa jenoside bakorera abahutu n'abatwa, kugeza ubu ngubu bakingiwe ikibaba ko bari ku ngoma ntacyo baraba, ariko ubutabera butegereje buri munyabyaha uwo ari we wese ku ruhande urwo ari rwo rwose, nabo bizabageraho. icyo cy'ubutabera ndemeranywa nacyo. ariko rero turagira ngo twiyame kariya gatsiko kugumya kugonganisha abana b'abanyarwanda, ufata abana bamwe ubakangurira kujya guhangana n'abandi ngo ni abavanzi b'igihugu, ngo ni ababisha barasebya igihugu ko bavuga ibitagenda. aya magambo barimo kuvuga rutwitsi niyo tuzaheraho tubashyikiriza ubutabera. nagusubiza ijambo Chantal Mutega, ariko nkubwira nti biriya ni ibisanzwe kuri kariya gatsiko mwumvishe gukangurira abana b'u Rwanda kujya guhiga abandi bana b'u Rwanda. Kabarebe yarabivuze, Kagame abivuga buri munsi. biriya ni ibintu bimenyereye kuri iriya ngoma, ariko bagumye biyongerera ibyaha, bagumye bongera ibimenyetso. buriya nawe agiye kuri liste y'abantu bazabazwa amarorerwa ya kariya gatsiko. urakoze Chantal Mutega. urakoze Eric rwose kuri ibyo bisobanuro duhaye, udusesengurira aya magambo y'uyu mugabo Dr François Ngarambe. ariko nkaba namubwira nti nanjye namwongeraho ubutumwa nti ariko se burya si jenoside, gupfobya jenoside, habaye jenoside yakorewe abatutsi kandi na jenoside yakorewe abahutu irahari, isigaje igihe gito gusa ngo yemezwe, ariko iriho isizemezwa nanjye. ubwo nuko inkiko bazashyiraho umukono, twarayemeje, abo bayibonye abayikore batanga ubuhamya. hanyuma se ikindi ni iki? ubwo rero terabwoba ry'uyu mwambasaderi nasubizaho arikuye, kandi amenye ko amuhamagara kwica abandi n'abanyarwanda, ahamagara kwica abandi banyarwanda, ariko n'abandi bose nabo barafite imbaraga azirwaneho. gusaza atanga akajusi ngo baba hohotere, oya uzajya ujye kumuhohotera nawe ujya ukayirwaneho rwose. ndumva nta kibi kirimo. umwambasaderi yari akwiye guceceka, yari akwiye kwamaganwa, tugumye tumwamagane, kwamaye macakubiri agumya gushyira mu banyarwanda, mu bana b'u Rwanda ntawazabageza. kandi nk'uko njya mbivuga, ntabwo agira neza abana babo. niba ari umwana we ntabwo amugirira neza kubona avuga biriya, aramutera icyasha nawe. umwana we ntazagira amahoro kubera ariya magambo ya se. urakoze bwana Eric. hari akantu turashaka ko tuvugaho cyane cyane byerekeye bireba ibinyamakuru bya Kigali noneho byakaje umurego mu kwandika ibihuha rwose, ngo abarundi bishe abantu bo muri FRN, ngo FARDC yishe umuretona Colonel Buteradiye tutanazi utazwi muri FRN, ngo bishe. iriya bihuha
bagumya basanzwe babikora ariko bakaje umurego barahisha iki ko nta kintu bavuga mu biriho bibera mu majyepfo y'u Rwanda. Bwana Eric Munyemana hari icyo watubwiraho kuri iyo ngingo? urakoze Chantal. Mu by'ukuri ibyo binyamakuru nanjye njya mbibona ndabisoma rwose, abantu nkaseka ngatembagara. Mu by'ukuri biriya birerekana icyoba n'igikuba cyacitse muri kariya gatsiko. Iyo ubutegetsi bwabayeho bukomeye buvuga ko bukomeye nta cyabubasha, bugatangira guhungabana, bukabura icyo bufata n'icyo bureka, butangira gutibita abapfu. Kuko iyo leta yitwa ko ari leta y'igihugu ishyizeho ibinyamakuru bizajya bifasha ibinyoma mu kugira ngo yenda barimo agatima intore se, kugira ngo bereke abanyarwanda ko ya ngoma igikomeye nyamara ikomeye inyuma nk'amase, batangira guhimba ibinyoma. Ibyo binyamakuru ibintu byandika noneho wagira ngo basara. Ndetse utanze urugero rwiza, ejo baranditse ko cyangwa ejo bundi ngo FARDC ngo yishe ngo umuriyeto na koloneli witwa Butera Didier. Nyamara wabaza abayobozi ba FRN bati nta n'umusirikare twigeze tugira, nta murwanyi twigeze tugira, nta ofisiye twigeze tugira witwa iryo zina. Ikindi kandi tuvuga n'abantu muri kariya gace, hariya hari muri Congo hariyo tubasha kuvugana n'abantu, nta mirwano ihari. Imirwano iheruka ni yayindi igihe RDF yigiraga FARDC ikajya gutera impunzi z'Ikarehe. Nibyo hari impunzi cyangwa se n'uwo muntu wa FRN ugihari ushobora kugenda yiraye ajya mu gasantere yibwira ngo hari amahoro, agasanga ibisumizi bya RDF byishe muri iyo mijyi bakabafatira mu dusantere. Ibyo byo bishobora kuba, ariko nta mirwano ihari. Bashobora kurikira umuntu bifashishije ibyitso byabo, bakaba bamurasa nijoro bakamurasira mu nzu ye. Ingabo za FARDC nta mirwano zirimo kurwana na FRN muri Congo gace ariko kose. Ibyo babeshya ni byinshi. Mugeze kubona babeshya ngo secretary wa CNRD FRN ngo Nyawenda ngo yapfuye, warashwe na FARDC ngo apfana ko n'umuhungu wa chef d'état major ngo umuhungu wa Hamada. Ibyo ni ibinyoma, nta mirwano ikigeye arimo kuba. Kandi nanone bakibagiza ko ibyo binyamakuru byandika igihe batera Ikarehe kugira ngo berekane ko bakoze igikorwa gikomeye. Bari bavuze ko secretary general wa CNRD FRN ngo bari bamufashe nawe ngo bamucyuye mu Rwanda. Bagenda bivuguruza bakivamo nk'intore. Ubundi bati abarundi barimo kurasa cyane FRN bayirasira mu ishyamba rya Kibira. FRN ntabwo mu ishyamba rya Kibira. Ishyamba rya Kibira turabizi ko ni ishyamba riri ku butaka bw'u Burundi. FRN se yabimara iki mu ishyamba rya Kibira? Ko FRN irwanya agatsiko. FRN yarabisobanuye iri mu majyepfo mu ishyamba rya Nyungwe irimo n'izindi mpande z'u Rwanda, ariko ntabwo ibarizwa ku butaka bw'abarundi. Ntabwo abarundi rero bashobora kurwanya FRN kuko FRN ntabwo iri ku butaka bwabo. Noneho bati hapfuyemo n'umukoloneli ngo witwa Fabien. Nyamara wabaza bahature bakakubwira ko iyo mirwano FRN y'ibitero mu majyepfo irabyivugira cyane, abaturage bakabivuga. Ubu ngubu nta n'umunsi ugihita imirwano itabaye. Ariko nk'aho ibyo binyamakuru byavuze ibirimo kubera mu majyepfo y'igihugu, bati FRN yashize, abarundi bayitwiciye, FARDC yayitwiciye, bagahimba n'amazina. Rimwe na rimwe bakazana n'amafoto bakavuga ati twishe Eric, ariko bagashyiraho ifoto ya Chantal. Donc ibintu barimo urabona ko basaze bataye umutwe. Ariko ni mu gihe kuko ndibwira ko u Rwanda rurimo kuboza igitutu, kandi barabona ko amazi yarenze inkombe. Kabera nako bahagurukiye, twari turimo kuvuga bya mapping report birimo kugenda biba gisataburenge. Noneho ubuyobozi bwa Congo nabwo bwatangiye kumenya amayeri yabo, nta cyizere bafite, bari barabafashe nk'udukinisho. Ibyo byose barimo kugenda babona ko iminsi yabashiriyeho. Bataye umutwe rero bahisemo gufata inzira y'ikinyoma ngo babeshye abanyarwanda. Nahoze mbona intore imwe yashyize kuri Facebook ngo Liyetona Koloneli Didier Butera ngo FARDC yamwishe, ariko bateruye ifoto y'undi muntu bashyiraho. Ubundi intore zijya zirishima, abantu banishimira ko umwana ngo yishwe ngo n'abasirikare ba Congo.
ariko noneho wabireba ukabaswenga kuko uzi ko bababeshye basaze basizoye wa undi mwana w'u Rwanda wishwe wa undi muntu wo muri referendi wishwe kandi ntabwo ari byo twe tuzi ko atari nuko urwego ushaka kuvuga no kuvuga ngo bishimira gutanga inkuru bo bita ko ari nziza ariko ziteye isoni zo kuvuga ko hari umwana w'u Rwanda wapfuye bya bindi bajya bavuga ngo bajya kubafungiza amashyamba ya Kongo ariko nibwira ko burya si buno ibitambo ntibizabura uwo bazajya baca urwabo bazajya bamwica rwose bariya n'abicanyi b'umwuga ariko nibwira ko kwica abantu nk'ibibonyo simpamya ko bakibifitiye ububasha barimo kugenda bata ububasha bwabo ahubwo ntibakenyere bakomeze kuko abanyarwanda bagiye guhaguruka bavuge bati ibi bihagarare ndumva ari icyo nabikubwira mvuga nti ni ibitabapfu barimo bataye umutwe kuko babona ko ibintu birimo bibacikiraho. Urakoze bwana Eric Munyemana niba hagarare bakomere bakenyere bakomeze ariko n'ibitabaje na perezida wabo Paul Kagame nabonye tinya coronavirus ntutinye iki naho abandi bagabo bajyawe ntahagera ngo corona itamukoraho ubwo rero nibabanze babwira umuperezida wabo nawe azabavugire avuge amarorerwa ari gukorerwa mu Rwanda reba abaturage be aricyo yatorewe kandi ntacyo ahemberwa niba kiriho ko amagambo avuga hirya no hino ariko umuntu ntiyashobora kunanirwa kuyama amatwi kubera ko uwo muntu utavuga abantu barapfa ntavuga baricwa n'inzara ntavuga abaminisitiri ngo baraterana bagafata ingamba nk'izo mu ntambara perezida ngo araho hirya yiryamiye use ni mu perezida ki banyarwandakazi banyarwanda nimuhaguruke mubaze uwo perezida wanyamwari nimuhaguruke mwamagane aya marorerwa yose ariho kuba mu Rwanda nimuhaguruke mushyire hamwe mwipapure kariya gatsiko nimushire ubwoba utobwenge nimushire ubwoba mwipapurira agatsiko mwumve ko FLN ni ingabo zanyu n'abanyarwanda n'abana banyu n'ababyeyi banyu bakuru banyu n'barumuna banyu FLN irahari kandi je kubakiza ku karengane nuko namwe nimuhaguruke mwifatanye nayo nkaba nabwira bari abana bo muri RDF ababwira nti murajye kurwanira iki ko muri iwanyu nimushyire ibyo bitwaro hasi mwakira abandi banyarwanda baje babasanga kuko ari umwana wo muri FLN ari umwana wo muri RDF witabye Imana ni igihombo ku Rwanda ni ibintu bishengura buri munyarwanda wese ufite umutima ntawe ushaka umunyarwanda ukomeza gupfa ariko banyarwandakazi banyarwanda nimuhumuke mwanjye akarengane mwanjye ko umunyarwanda yica undi ufungura igihugu abantu bose abanyarwanda bose baza bishyira bakizana bwana Eric Munyemana ubwo wenda wafata ijambo usoza tugasoza ikiganiro cyacu ngushimira kuba witabiye ikiganiro kandi nongera kubwira abatwumva bose n'ufite igitekerezo ga wese ashaka kugeza ku banyarwanda ajyaza asange televiziyo radio ubwiyunge ni radio yanyu ni radio mushobora gucisha icyo mushaka cyose Eric Munyemana ijambo ni ryawe. Urakoze Madame Chantal ndagira ngo mbanze gushimire kuba wantumiye muri kiganiro kandi shimire nabo mufatanya ubwitange n'akazi keza mukora. Ndagushimira nanone ijambo ryiza uvuze mu usoza uvuga uti umwana w'u Rwanda upfuye ni igihombo ku banyarwanda ni igihombo ku gihugu cy'u Rwanda. Ubivuze neza twe ntabwo dufite umutima wa kinyamaswa nk'akariya agatsiko gahora kwishimira cyangwa se kuba ziriya ntore batoje kwishimira yuko hari umuntu wapfuye. Nabo barimo kugwa mu majyepfo barimo kugwa ku rugamba haba ari ku ruhande rwa RDF niyo haba ku ruhande rwa FLN uwo ari we wese twebwe n'akababaro abo basirikare ba RDF nibyo bararwanira agatsiko barashorwa n'agatsiko ariko abenshi n'inzira karengane iyo baguye ku rugamba biratubabaza niyo mpamvu tuba tuti kare agatsiko kazabazwa amaraso y'abana b'u Rwanda nigahagarike intambara cyangwa ikintu cyose cyateza intambara nikaganire n'abatavuga rumwe nako hanyuma dushakire igisubizo igihugu cyacu kandi igisubizo abana b'u Rwanda batagombye kumena amaraso kuko ari abarwanya kare agatsiko ari nabo bakoresha ngo bakarwanirire n'abana b'u Rwanda ntitwifuza ko hari umwe wagwa ku rugamba. Icyo nakigushimira rwose uvuze ijambo ryiza mu by'ukuri rero ndagira ngo babwire nti nubwo
umwanzi akajijubukana. Twavuze ririya jambo rya ambasaderi w'u Rwanda mu Bufaransa, si we wenyine. Amadisikuru utwitsi mwakomeje kuyumva. Turibwira yuko urugamba turiho, urugamba rwo guhangana kariya gatsiko, turubwira tuti va kwizima, wemere uganire n'abatavuga rumwe nawe. Turibwira ko turi hafi kurutsinda. Aba nibihangane byange bikunde kariya gatsiko turakabona kwizima, hanyuma tubone ubutegetsi bubereye abanyarwanda twihitiyemo twebwe abanyarwanda, tubone amahoro arambye. Nahoze mbona umudamu wari urimo arira yitambika imbere ya katedrali kugira ngo batamusenyera sitasiyo ya esanse, inzu ye barayisenye. Ibyo turabimenyereye, si we wenyine. Abasenyerwa ni benshi, ababa mu mashitingi bahindutse impunzi mu gihugu cyabo ni benshi, abicwa ni benshi, abashimutwa ni benshi, abafungirwa ubusa ni benshi. Ibyo byose banyarwandakazi, utera ingabo mu bitugu CNRD FRN, nibyo turimo kurwanya, turagira ngo bihagarare. kandi uko mudutera ingabo mu bitugu niko tubasha kotsa igitutu iriya ngoma kugira ngo biriya bihagarare vuba hashoboka. Muhumure gatoya, intsinzi iri hafi. Naragize amabwira nti uyu mwaka wa 2021 mbifurije abanyarwanda bose kuzaba umwaka w'impinduka, umwaka w'amahoro, wo kugira igihugu tubanamo twese mu mahoro, mu bwubahane. Murakoze Chantal Mutega. Nimwongera kunkenera tuzagirana ikiganiro rwose. Mbifurije gukomeza kugira umwaka mushya muhire 2021. murakoze rwose.